Oh. Imashini ngo sawa sha ndayibu. Yo, wo. Ndayi. Wo. Enda akira ndayi akira. Ni ibiki kuri kumpamagara, mama? Akira kano gatoto ujye ku ipombero, ujye kuzana amazi yo kunywa kuri robine, amazi yarakamye. Akira wihute mwana, akira. Ntago njyayo. Akira ntabwo upfundikiye. Nta Akira nako- igenda. Nta nako mfata kandi nabyumvishe. Ngo rigatukira agiye kunzanira amazi yo Ntabwo njyayo kandi nabyumvishe. Wenda yi. Karame, papa. Enda hano nkwereke icyo umfasha. Akira isomera kano gapapuro menye icyanditseho. None se kutangiye se kwibyingira mu maso nuko umubwiye ngo usomere urupapuro? God have mercy upon us. Ariko papa, ndifuza ko wazanjyana kwa muganga kwivuza amaso. None bigenze bite? Ntusari kundi. Kubera ko nguhaye urupapuro ngo urusomere? Kubera ndi kurebamo na rino zuba riri guhita rindi. Noneho niba aha byanze, reka duhaguruke tugende mu nzu. Oya, reka ntacyo musomere hano. Ngaho soma rero vuba vuba. Nkere ko ndi kubona ibigendanye na gitifu. Soma nyine numve. Wese beza, ndi gitifu, ndagusaba ukimara gusoma uru rupapuro ko uhita witaba vuba vuba, kuko ejo ntabwo waje mu muganda kandi ndagufunga nutinda kungeraho. Kuki hereza arabafunga, reka umva, ahubwo reka ngende. Oya, buretse. Oya, reka ngende. Oya, na ntacyo gutwara. Ejo nay'utwana yewe. Ntacyo gutwara. Uzi igifungo kiri hariya? Oya papa, wigende. Ndaje, ahubwo nyoko natinda umubwira aho nagiye. Baba we, aranyica. Noneho ibintu umukoreye nibikira ndamubeshye kandi bitari byo. Ye baba we, ibintu nkoreye papa koko ni ibiki? Ndayi, ko numva uri kwivugana, uri kwivuganira? Mama, ye baba we. Niko ndayi, uri kuvuga mu ki? Mama, papa umunsi abiri imbabazi ndamubeshye ngo gititifu Giki? Aramushaka ibihekane. Niko ndayi, wabaye iki? Wasaze? Sobanura ibintu uri kuvuga, uri kumbwira. Mama, papa umunsi abiri imbabazi. Ziki? Kuko namubeshye ngo gitifu ngangaramushaka gusoma ibi bihekane biranga. Ariko noneho narumiwe, ngo uramubeshye ngo gitifu asoma ibihekane? Papa ndamubeshye ngo kufunga ngo gitifu Ariko wajya uvuga, ujya uvuga neza, uvuga ibintu bizima. Gutwara abaragiye. Aba aragiye mbese abakobwa bakoye kubyara. Reka njye kumureba, reka njye kumureba. Mwese mwana wanyeretse. Nimba ari byo, nimba atari byo. Basi ugenda kugurira akantu, ariko unyereke. Ariko nasanga nabyanditse naba nanditse. Uranyereka. Kwereka se wewe, kuki wanze kwandika ibyawe? Njye ntabwo uba uzi ko mba nagiye kwaya, wowe uba uri hano mu rugo. Cyoko. Wowe wiriwe mu rugo, uba usuri kimwe nanjye uba wiriwe mu mugisha, reba imyenda. Weho si ugiye ku isambu ugahura na voka yahubutse umaho? Naziriye shawe. Nuko rero wandika. Noneho reka mbabwire ko mwiruka murajya he? Giti, ni wowe? Waramutse neza. Aramutse se. Yego. None se ko mbona uje wihuta cyane, habaye iki? Nje nihuta rwose, wabibonye, wabimenye rwose. Rwose nje nihuta kugira ngo mbasange imuhira rwose, nari mbakeneye kandi rwose ndashaka kubasaba imbabazi. Usaba imbabazi? Usaba imbabazi ziki? Wagize ute? Nyakubahwa gitifu, ubutumwa bwanyu mwanyoherereje narabubonye, munyibutsa yuko nasibye umuganda ejo bundi. None rwose. Nje nihuta kugira ngo mbasange hano, nibura wenda hari nagabanyirijwe ibihano kubw'ikibazo nari mbonye. Nagira ngo rwose mumbabarire pe, mutagira ngo ni agasuzuguro. Wasuzuguye se? Wasuzuguyeho iki? Urabona rwose nyakubahwa, nabonye ubutumwa bwanyu bunyibutsa yuko nasibye umuganda ejo bundi, none mpisemo kubasanga mu rugo. Nje nihuta kugira ngo mbasange mu rugo rwose, wenda hari mwangabanyiriza n'ibihano. Ariko se Sebeza, nawe n'ukuntu ukunda kwitabira rwose, uramutse wasibye hari impamvu yabaye idasanzwe. Ikindi kandi nta ntumwa, nta n'ubutumwa yewe nigeze ngutuma. Gihe. Eh. Ibyo bino koko nibyo? Eh. Ubwo rero ayo makuru sinzi aho waba wayakuye. Baba we, ni ukuri rwose sinkubeshye, nari mpangayitse pe, nari Oya rwose, wigira ikibazo, nta kibazo, ushyitse umutima hamwe. Ahubwo ubu duhuye nanjye mfite gahunda yihutirwa, ngiye mu nama ku karere. Shyitse umutima hamwe rwose, nta Ni ukuri kibazo. rwose murakoze pe, kandi umunsi mwiza. Yego Sebe. Ko mbega iyo nza guteshaguzwa nkavuga ibigambo buriya koko, ntabwo mba nisubesheje koko, nanjye ngo mfite abana bariye umva. Ntabwo bagufunze? Umva, ni ku bw'amahirwe rwose, ariko ubona kiriya cyana ngo kimbeshye. Ako se buriya Uretse yabikoze? Ari ntinze kugera mu rugo. Umva, wena tugenda, wena tugenda, arabisubiramo. Ibyo ni ibiki? Muveyo, uno munsi kubigisha ni igiti noneho. Udukubite nimba nusanga twabyishe. Batera aho. Ahubwo njye none adukubita, kubite ku kibuno gusa. Muzane ya kayi mwabye mwandika ku murongo wa mbere, ndebe wa mukoro nabahaye ko mwawukoze. Kandi njye ndayifite. Uyu Ndiga niwe wanze kubyandika, Ndiga yanze kubyandika. Wewe byari byagenze ute? Nese ko narenze ko ndi bubikore mvuye kwahira. Haguruka, ni ibi ngibi wandika. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ni bya bindi nanditse. Ngaho somera hano. Sinabikoze. Kandi hano urabona haraburamo inyuguti. Ubuse izi nyuguti ebyiri zishoreranye n'izivuga iki? Narabyishe. Ubwo ni zeru. Ibi ni ibiki hano ko haburamo inyuguti? Izi nyuguti ebyiri zishoreranye n'iziki? Narabyishe. Warabyishe. Iki ngiki Karara nicyo. Aha ntiwumva, wasanga nta n'ibindi nabikoze. Iki ngiki se ko uroru ni ibiki? Narakishe. Warakisha, wari kwandika Karori ururo, wakisha irarire? Rarira ariko cyo nagikoze. Wagikoze. Ibi se ni ibiki ko hano nta nyuguti irimo? Wari ugiye kwandika ibara. Wasanga nayishyizemo ikavamo, nta mpanuka ndebe. Ehe, yavuyemo, wakishe, wabyishe. Ibi nibyo nakubwiye ngo ibi wige sha. Eh? Icara aho ngaho, urajya mupfukamye aho ngaho vuba vuba. Noneho ngiye guhangana nawe, wiha ibintu byo kutandika, ukaza ngo uje kwiga. Ibyawe biri hehe? Ntabyo yanditse, yanamubwiye ngo abyandike aranga. Njye narenze ko ndi Ntabyo wanditse. Narenze ko ndi bubyandike mvuye kwahira. Pfukama wawe, tumva. Ntabyo wanditse. Napfukamye. Ah. Napfukamye. Uretse nzana ibiti hano byabugenewe. We basigira imwe. Buri wese afite igihano cyiwe. Wowe utarakoze ni inkoni 10, uyu ni 5. Ryama vuba vuba, gira vuba, ryama, ryama. Ariko reka mbere kuri iki ngiki cyakoze na kimwe. Ryama vuba vuba. Mbabarira, mbabarira we. Yabana we, we, reka mbanze mubwire, umva, reka mbanze Mbwira mubwire. vuba. Umva se. Kambanze njye kunyara. Ah, nugaruka urakubitwa, nugaruka Nta urakubitwa. kibazo, ariko reka mbanze njye Gira kubwira. vuba vuba. Kambanze njye kubwira. Guruka, ryama nawe. We ni inkoni 5, inkoni 5. 5 zose. Gira vuba. Ariko iki ngiki cyagiye muri WC kiri kunywa amabuye. Niko wakanye ibihato we, sohoka aho ngaho nawe. Kumva. Gira vuba vuba. Nasohoke nawe. Uri kunywa amabuye. Ntabwo urashaka kunywa ibihato. No. Ryama vuba vuba. Ryama. Ryama. Wewe ni gute nkuha ibibazo ntubikore? Yewe, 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 yewe! Tubabarire, turahita tubifata we. Yewe, yewe! Abana ndi kubahurikira ndayi, nta soni, mbabara umbwize ukuri, nta soni. Nagirirwa kinkubita na. Niko ndayibu. Gito nabizi. Abana uri kubahora iki? Nani ndi kubigisha? Uri kubigisha abana bawe? Kwigisha ibiki waroborya abandi bigisha? Wowe ndi kwigisha ugukubita, wowe ubwawe nawe nta kintu wifitiye mu bwonko ngo urigishe abandi bana, wowe unabakubita inkoni zingana uku nguku. Mva nkubwize ukuri, mama na papa nibaza ndakurega, izo nakubise urazikubitwa inshuro 100. Oya Fatu, rwose ntundege, urabizi ko bajya banama kuri runonko. Nari ndi kubigisha kandi nawe nzajya nkuha. Mvanaho iyo mitwe, soni. Oya, ntabwo nabyemera, ntundege. Ndakura, mvanaho iyo mitwe. Oya, mbabarira rwose, ntuze kundega. Urabizi ko bajya banama kuri runonko kandi Uribuka nawe nzajya ejo nkuha. bundi? Kandi nawe nzajya Umva nkuha. nkubwire, ibuka ejo bundi nkuzanira ikayi ngo urebe ibyo bagenzi bawe bize udahari, utarabizi. Uribuka ibintu wankoreye? Ntabwo wampaye ikinogo. Wasanga cyari kirimo Ndakura. kudukubita nacyo kitanabizi. Ndakura. Ubundi si ibyo biba birakureba? Ntabwo bindeba. Ibaza. Birakureba. Wasanga Ntabwo nacyo bindeba. kitabizi, ari inka yibereye Sawa, aho turaza ngaho. kubibona neza mama na papa nibaza. Icyo nzi cyo Imbaho ko ari ibyana byo mu bakire byirirwa bidihagura abantu. Bano inkono bakubise wabibonye? Kandi bigize n'ukuntu Ariko ibyawe byo none bigiye kurangira. Ibyo kumva ngo ubabare si bibi, ndabivuga. Ibyo wigira byose ndakureba. Fatu, rwose mbabarira, na cyagihe naragusuzugura ariko ntabwo nzongera kugusuzugura. Okay, ntabwo uzongera? Ntabwo nzongera. Uzajya unyubaha? Nzajya nkubaha. Ngahaguruka, ntabwo nkurega, ariko ikosa iri rimwe iri uzahita ubona iri bukubeho. Ubundi si ibyo wowe Ntabwo birakureba? ndibivuga, kamwihorere. Byakureba gasa. Atandaye imyore, tuzajya tubikora bagiye. Kurata. Mwe mukomeze gutya, ahubwo mukomereze. Tuzajya ducunga bakinze ku gipangu, tugende dukinge ku gipangu bamaze kugenda, tuze tubikore. Njyewe ntabwo nabyumva. Si bakwigishije? Banyigishije so banyigishije iki? Ariko ari wowe wanze kwandika. Ko wagushyiragamo ubugome. No ku Kigali imvura yanaguye. Fatu, kingura, kingura. Cyandari gukingura. Ngo ubuzima ntibworoshye hehe, isi niko imera, gabanya amagambo hehehe. Ngo abandi bana bafite nyashi, ndakurahiye, nawe uwo navuze ngo ni umuhungu, ndakubariye. Wa mukobwa wo kwa Ntuzanga afite ta Muri mu biki? Muri mu biki? Muri mu biki se? Murekeraho, murekeraho pe, ceceka, ndabizi. Ihangane, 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 mureke, ihangane, mureke, mubabarire pe, ihangane, mubabarire. Kuko wambabariye koko. Mwakwirutse, mwakwirutse, iruka, iruka. Andika. Karame boss. Cenge. Karame boss. Umva, muze mumwirukankane mumufate kandi mumugarure umwana muboshye. Vuba vuba. Ubundi se wamumbujije? Ko se wakwihanganye? Ubu ni wowe watumye acika rero. Aho se ntiwamuhanye? Cyiza de. Mukibohore. Noneho mbaye imbwa koko. Mukibohore sha. Fatuma. Karame Inda papa. hano sha, inda hano. Ndabitabye. Somera runo rupapuro ibyanditseho. Cara ku ntebe hano. Urebe nawe kutiga ngo ukurikire nk'abandi banyeshuri. Ngaho nsomera sha, nsomera numve ibyanditse kuri urwo rupapuro. Handitse umuryango wa Nzirorera Alphonse n'uwa Nyangezi Jean Paul yishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana babo, ari bo Sibomana Valence na Mukeshimana Agnes. Ubwo ibyo ni byo wari wabwiye wowe? Harimo ibihekane. Yeee, papa yibabesha! Dore iki gihekane ya na nza nibyo babanza kwiga mu wa kabiri, kandi asibiyemo imyaka irenga. Ubundi ubuzwa n'iki kwiga ngo ufate wumve nk'uko abandi bahifata? Ubwo bundi wowe uzumva ryari? Saye simba nkubwira ngo ukurikirane amasomo, ubu nturebe ibikubayeho, wagiye wumva wa mwana we. Nzumva ejo nzaza ntabifashe rwose, nzumva ejo, nzumva ejo, nzumva ejo. Uzumva ejo, uzumva ryari wowe ko wananiranye, ugiye kutunanira rwose? Ubundi wowe ubwo wumva mu mutwe wawe umeze gute? Nzumva ejo nzaza ntabifashe. Yihorere, nzongere nkubone mu makosa nk'aya ngaya, tuzabonana. Nzumva ejo. Sorry. Ah, ituhaguruka vuba, itujya kuvoma, ihute se, gira vuba. Genda uzumva ejo nyine. Nzongere mubone mu makosa.